twebwe kuri twebwe se Valentin ari buri munsi. Papi twamenyanye ku ishuri muri Ape Rugunga muri 2012 twiga mu wa kabiri secondaire. Navuga ngo afite icyo yaratandukaniyo n'abandi kuko higaga n'abandi basore gusa nyine uwawe uramumenya uramubona ugahita umumenya naramubonye nyine umva atandukanye n'abandi bantu umutima na mvura mukunze cyane. Twe tukiri bato ariko ni ibihe bya mbere byiza cyane kuko icyo gihe twari turi muri Ferwafa urumva ko nari nyirimo kuzamuka. Rero nagize Imana mitamura n'umuntu wamfashije muri kariyeri yanjye yo yanambaza guti watashye wariye wakoze imyitozo ugerageza ukora individuele kugira ngo ugire ikintu runaka uzageraho mu myaka iri imbere. Nyine mbona umuntu ushobora kuncunga kurusha uko njye nicungaga. Urumva ko iyo myaka umuntu ahura n'ibishuko byinshi cyane ariko uko njye nabikekaga n'agari ko byagenze ko nibwiraga ko ariko akundi gukundana amusikorere bikavaho ngo ariko naje gusanga ari nk'umumarayika Imana yanyoherereje iravuga uti ngo ntushobora kuyobora muri gahunda zawe zose no kuba na kariyeri yawe. Uko yaramfashije cyane iyo myaka icumi ishize kumva tugikundana ubwo nese nsa nkaho nanjye kariyeri kuko nibwo twahise haza isonga gutyo. Urumva ko iyo myaka itanu yaramfashije cyane kugeza n'ubu ngubu. Ukuntu abantu benshi babifata bumva ko gukundana n'umukinnyi ari uguhora ubabaye kuko aba bashakishwa n'abakobwa benshi niko nabyita. Ni abantu baba bari expose cyane hanze ariko ntabwo ariko biba bimeze. Aba afite ako kazi ke akora nk'umukinnyi ariko nanone aba afite n'ubundi buryo ateye nk'umuntu. So iyo rero agukunda akubaha ari we wenyine uri mu buzima bwe nta kabuza ameze nk'abandi basore bose. Ukuntu byazaga ni uko nzi ko icyo gihe yari akiri mutoya kandi ikindi ku myaka ye hari ukuntu wenda babaga bahembwa amafaranga adahuye n'imyaka yabo akaba byamushuka se cyangwa kumva urwego agezeho wenda se akaba yakora ibihabanye n'imyaka ye. Kuko icyo gihe yari umukinnyi ariko nanone w'umwana nanone w'umunyeshuri rero hari ukuntu yagombaga kubalansinga rero kuba yari amfite icyo gihe sinari mukuru bihagije ariko yageragezaga kumufasha ko nabonaga ko hari ikintu cyiza kidutegereje imbere. Nafashe byinshi cyane kuko ikintu cya mbere nabonye muri rusange gufata hari abantu bakeneye gufata inshingano z'urugo ariko burya gufata inshingano z'urugo ni ikintu kigufasha cyane hari nk'imigisha ifunguka myinshi cyane wenda nihereyeho buri mukinnyi wese ku giti cye abafite indoto zo kuva ku rwego ariho akajya ku rundi. Icyo gihe ntabwo nyine ntanavuga guti nzakina muri APR imyumvire ye nzakina imyaka yanjye yose icyo gihe ndasoza n'amasezerano ariko nakoze ubukwe nimara gukora ubukwe nk'amezi abiri ubwo nahise njya mbona ikipe muri Belarus numva ko icyo ngicyo ni ikintu cyiza cyane. Rero njyewe icyo nabonye ni uko imigisha ibintu byose uba wifuza mu buzima bwawe cyangwa indoto zawe zihita ziba impamo. Mu gihe abandi wenda hari abenshi cyane bibwira ko ari ibibazo ugiye kwishyiramo ariko burya njyewe byaramfashije cyane kandi ukumva ko ibyo ngibyo njye nagiyemo hari bagenzi banjye byagizeho ingaruka yo kuba badafite wenda umuntu hafi ushobora kubagira inama ushobora kubereka inzira nziza. Urebye muri make ku giti cyanjye byangiriye ingaruka nziza. Buba ari ubuzima bugoye ariko mu rundi ruhande biba ari byiza kuko uzi ko bizabagirira akamaro kuko hari intego runaka mba mufite nka couple cyangwa se wenda hari intego runaka mba mufite urugo rwanyu n'abana banyu. So bifata umutima ukomeye na sacrifice mbese uba ukeneye umugabo wawe wenda kubyara hari ko abagore dukunda guteta ushaka ubyara umugabo wawe hariya kube hafi ariko nyine icyo gihe ujya kubyara uri wenyine famiye ibihari ariko si kimwe ko umugabo yaba ahari kuba ukeneye support y'umugabo wawe. Uwo mwana wawe nawe ntabwo abona affection ya papa we ko deja aba ari muto ntabwo aba asobanukiwe ngo video call ni iki cyangwa se abakiri uruhinja uba ukeneye ko umugabo wawe abaho ngaho agatera urugo ruhinja nyine nawe ukumva ko ufite urugo kwarwa uri mariye tu bya bindi waje ushaka uri kubibona ariko ukibuka ko hari indi purpose yo kuba ari aho ngaho si uko nawe aba abikunze kuba ari kureba famiye ye
nuko hari ikintu abashaka guteganyiriza abana be nyine future nziza abashaka guha abana be nawe akubaka kariyeri ye nk'umukinnyi malgré yuko wenda bumva ko abakinnyi bahembwa amafaranga menshi amafaranga yabo aza hari inshingano cyangwa se hari expense agomba ku coveringa siko abakinnyi bose bari muri Kigali cyangwa se abakinnyi bose bakina umupira mu Rwanda bafite wenda se badafite inshingano nyinshi ndahamya ntashitikanya ko benshi bafite inshingano bafite ingo bafite amafamiya konta kuri bo bafite abana bajya ku mashuri ni byinshi rero nteko ko abakinnyi amafaranga yabo nubwo abantu bumva ko bafata amafaranga menshi bayasesagura ntago ariko biba bimeze ndetse si nako abagore baba bameze ntago ariko bimeze amafaranga yabo aza hari ibintu agomba gukemura ikintu cya mbere ngiye kuri Sivana tukumbyumva wenda ku giti cyanjye uko njyewe mbifata ku mugore wanjye nuko mba bigomba kuba buri gihe bigomba kuba buri gihe kuko buri gihe nyinshakisha ikintu cyashimisha cyamushimisha umudamu wanjye kuko tujye tubyemera